Yes, ibihe byiza kuri wowe ukurikiranye channel ya Kamatoki TV. Nge ndetse Imana Jean Bosco, nkuko nahereye kera mbikubwira, izina ryanjye ni iryo ngiryo. Iyi channel icaho inkuru ndetse na filime, icyo ukunda n'icyo ureba. Hariho nka filime yitwa Ndicuza, ariko nanone nica nitanga amahirwe yo kuba wakina muri filime za zitambuka kuri uyu murongo wa Kamatoki TV. Nimba rero ufite iyo mpano yo gukina, ntucikwe, ushyire nimero zawe muri comment, ndaza kugufasha cyane. Muri iyi minsi rero cyangwa se uyu munsi umwe, reka tuba ariko tubara, nibwo hamamaye urupfu rwa Vavadori Mbogo, wamenyekanye nyine kuri ayo mazina, ariko abantu benshi bari bataramenya icyo yazize. Uyu munsi rero ngiye kubashyirira hanze icyo Vavadori Mbogo yakize, kuko nitonze neza nacukumbuye menya neza icyo yazize, kuko buriya nakibura impamvu. Vavadori Mbogo yigeze gukora ikiganiro, ni umwe mu bakobwa bakoraga ibiganiro by'ibitutsi cyane, atukana cyane, atukana ariko bimwe birenze. Aho rero hari umupasiteri wigeze ngo kumuhanurira, amubwira yuko azapfa akenyutse. Vavadori Mbogo ubwo yakoraga ikiganiro amaze kumva iyi nkuru, yaraje atuka uwo mupasiteri amubwira yuko nawe azapfa akenyutse, ngo ni imbobo, ngo ari mu mbobo, ngo ategera. Ni ikiganiro cy'ibitutsi, ngira ngo kuka video uri bwakumve, ariko ni ibintu bitari byiza nyine ubyumve gutyo. Ni ibigambo by'ibitutsi bimwe bisebetse cyane, ku buryo nyine ku mukobwa nk'uri atarakwiriye kuvuga amagambo nk'ayo ngayo y'ibitutsi. Dore Mbogo rero akimara kubwirwa gutyo, ntago yemeye ubuhanuzi umukozi w'Imana yari amubwiye. Kandi buriya nubwo hariho abahanuzi b'ibinyoma, ariko habaho n'abahanuzi b'ukuri, bahanura ibintu by'ukuri nyine bitari ibintu bya pirate. Rero Dore Mbogo uku guhanurwa no gutuka abahanuzi b'Imana byatumye Imana igira umujinya cyane, ndetse imwereka yuko abahanuzi yamutumye hataraba ibinyoma, bityo Dore Mbogo ahita apfa akenyutse nk'uko yabivuze. Ikindi yari afite umukunzi biteguraga kubana, ariko ikindi nakubwira nyine kuri Dore Mbogo ni uko yari umwe mu bamama nyine babyaye, yari afite umwana umwe nubwo yari yaramusize mu cyaro, akagira n'ababyeyi babiri. Dore Mbogo rero amafaranga yose yakoreraga mu mujyi wa Kigali yoherereza mama we nyine kugira ngo amufashe, maze binaba byo koko agenda ateza imbere mama we, ageraho yubaka inzu nyine atura ahantu hasa neza. Ariko ibyo byose nyine kubera kutabifatanya no gusenga, yabonye amafaranga yo kuri YouTube yishinga umuntu wamukoresheje ikiganiro, maze aratukana cyane, aratukana cyane, asebya nyine abantu bamukoresha ikiganiro. Rero bituma Dore Mbogo bimugendekera gutyo cyangwa se bimurangirana gutyo. Nibyo byateye rero urupfu rwa Dore Mbogo. Sibye ko nyine yapfuye arwaye, ariko mu by'ukuri yari yabihanuriwe yuko ari bwo buryo azapfamo. Ngayo nguko rero amakuru ya Dore Mbogo n'uburyo yapfuyemo, uko niko byagenze. Ngiye reka ndusheho kukwifuriza ibihe byiza n'umunsi mwiza. Hari filime yitwa Ndicuza ica kuri channel ya Kamatoki. Nimba uri umukunzi wa filime nyarwanda, nuze kugenda utayirebye. Nimba ushaka no kuyikinamo biremewe, wandike muri comment ushyiremo nimero zawe, turagufasha ubundi nawe uzamure impano yawe nk'uko nyine nabikubwiye. Urumva rero ni ibintu byiza cyane buri muntu wese byo kwishimira, n'ubipinge. Nubwo weho wenda waba utabikunda, ariko hari abantu baba bakeneye ayo mahirwe yo gukina muri filime. Ushobora gusheringa kino kiganiro inshuti yawe uzibikunda ikiyandikisha, gutyo ikazagushimira nyine ko nawe wayigiriye akamaro gakomeye cyane. Rero ayo mahirwe nagucike, kandi ikindi kanda subscribe na like, ni ibintu byoroshye cyane. Kanda aho wigendere, ibintu biraba ari fresh cyane. Komeza kugira umugoroba mwiza n'igicamunsi cyiza cyane.